السلام عليكم ورحمه الله وبركاته mugihe tutegereje ko abayobozi bakuru umuryango w'Abayisilamu baza kugera mu gicaro byabo turasaba abantu bose kugira ngo bafate imyanya hanyuma mugerageze murebe ko nta n'umwe asigaye atiyanditse ku rupapuro rwa attendance list twabahaye kugira ngo tuze kumenya abitabiriye inama ndetse tumenye na address zabo kugira ngo mu kindi gihe uburyo bwa communication ya hagati ya intellectuals z'Abayisilamu n'ubuyobozi bizajya byoroha nkuko rero ngira ngo gahunda mwayibonye ni kugira ngo tubabwire changes zimwe zabayeho twakerewe gatoya kubera nawe impamvu mubona dusa naho tugitegereje abayobozi mwabonye ko bahageze kare ariko kubera ko twebwe tutari twahagera bikaba byatumye dutindaho ariko mu minota mike cyane tuba dutangiye abayobozi rero nibamara kuhagera ikiri gikorwa cya mbere ni ugusoma Quran nk'uko umuco w'idini ryacu ubidutegeka hakaza no kubaho ijambo ry'ikaze rya Imam Regional w'ifasi ya Kigali kubera ko nk'uko mubizi aha twateraniye ni mu ifasi ya Kigali bikaba rero bitaba ari byiza Imam Regional atagize icyo atubwira ngo ahe n'ikaze abayobozi bakuru umuryango gahunda nk'uko mwayibonye inama uyu munsi iraza gufungurwa n'umuyobozi mukuru wese mu Rwanda mufti hanyuma haze kubaho ikiganiro kiri butangwe n'ubunyamabanga bukuru bw'umuryango w'abayisilamu ubunyamabanga buhoraho umunyamabanga mukuru utanga ibitekerezo habaho n'ibisubizo n'ibibazo nyakubahwa mufti u Rwanda banyakubahwa abayobozi b'umuryango wacu batumirwa bitabiriye inama y'uyu munsi nkuko nyamwe yabonye kuri gahunda tuba tumaze no kubagezaho mu kanya gashize kuri uyu mwanya mbere yuko dutangiza iyi nama turagira ngo Sheikh Ali Kajura adufashe adusomere imwe mu mirongo ya Quran hanyuma tubashe gutangira inama twitangije amagambo y'Imana a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم أركز كأن الشيخ آل كجورة هو كنجرانغو ما بجوم بيشي ikiganiro dufite hano kirakurikirwa n'abantu benshi ku isi abavandimwe bacu bari muri Sweden abari South Korea n'ahandi bose bagikurikira akaba rero ariyo mpamvu nabo ngira gutuze ko umwanya wo gutanga ibitekerezo igihe cyabyo nikigera abayobozi b'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda turi kumwe hano ari mufite u Rwanda hakaba mufite wungirije hakaba umunyamabanga mukuru umunyamabanga uhoraho n'umunyamabanga uhoraho wungirije na perezida wa komisiyo ya Baitulmal ndetse n'abandi barakomeza baza kuko nabo turabiteguye muri uyu mwanya rero reka duhe imam regional w'ifasi ya Kigali kugira ngo ahe ikaze abayobozi b'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda hanyuma aze no kuduhera ijambo umuyobozi mukuru w'abayisilamu kugira ngo badufungurire iyi nama nyakubahwa mushyitsi mukuru banyakubahwa bayobozi mu biro bikuru bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda nyakubahwa perezida Baitulmal banyacyubahiro mwese muteraniye hano batumirwa bahire assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh twishimiye kubifuriza ikaze muri iki cyicaro gikomeye gihuje inararibonye n'abanyabwenge batandukanye hano muri uyu mujyi wa Kigali ariko kandi mbere ya byose reka twifurize nyakuba mufite u Rwanda ikaze muri uyu mujyi boneraho n'umwanya wo kwereka abari hano abayobozi bacu bakuru bateraniye hano cyane ko abo dufite none ahangaha nabashyizweho n'inama nkuru y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda yabaye tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatandatu 2011 nyakubahwa mufti w'u Rwanda nagira ngo uhaguruke musuhurize aba bayisilamu bari hano turi kumwe na mufti wungirije Shesi Ndayiga ya Musa nawe waje kwifatanya na nyakubahwa mufti w'u Rwanda kuyobora kino kiganiro ndagira ngo nawe ahaguruke abasuhuza turi kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu buyobozi bukuru bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda Nshimiyimana Saleh ngira ngo nawe ahaguruke abasuhuza Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Turi kumwe n'umunyabanga nshingwabikorwa wungirije Mbarushimana Suleiman nawe ahaguruke abasuhuza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
turi kumwe na perezida wa Baitul Mal Muvunangoma Abdul nawe ahaguruke abasuhuza banyacyubahiro rero muri hano urundi rwo rwego rukuru rw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda rwaje kandi rwabatumiye muri iki kiganiro gikomeye cyabereye hano muri inzu ndangamuco ya kiisilamu hano kwa Kadafi banyacyubahiro rero mwese mu cyubahiro cyanyu mu izina ry'ubuyobozi bw'abayisilamu hano muri umujyi wa Kigali tubifurije ikaze kandi tubifurije nibiganiro byiza ninanga ninama nyunguranabitekerezo twifuza ko yagera ku myanzuro myiza izuba ku Uislamu n'abayisilamu muri iki gihugu cyacu murakoze imana ikomeze ibarinde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد شيمغني كوزو نيبيا الله سبحانه وتعالى أمر مجيشا نيبيساكاري كومغيزا مونتومغا زوسي نابهانوزي مكونزي واتشو مغابا واتشو مچونغوزي واتشو محمد نايو مهرونا ساكاري كوبانوبي nabasanyangendo bibeza baharaniye idini nabo bakurikira nazakomeza kwakurikira mu kujya neza kujya ku munsi mperuka banyakubahwa bayobozi b'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda nyakubahwa Imam Regional Ifasi ya Kigali nyakubahwa Perezida wa Baitul Mal banyakubahwa mpuguke z'Abayisilamu muri iki gihugu mbasuhuze mu ndamutso yacu hano ku isi ikomeye n'indamutso yacu ikomeye ejo niduhura n'Uwiteka ku munsi w'imperuka ngira nti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dufite ibyishimo byinshi mu by'ukuri mu izina ry'umuryango kuba kuri uyu munsi nyagasani subhanahu wa ta'ala adushoboje guhura n'irindi tsinda mu matsinda akomeye agize mushtama umuryango wa Kiislamu mu Rwanda itsinda dutekereza ko intambwe ishoboka kuba yaterwa ryirengagijwe idashoboka cyane cyane ko ari bo bamenyi b'abayisilamu muri iki gihugu mbanzi rero muri aka kanya munyemere nshimire rwose byimazeyo abaduhaye iki gitekerezo cyo kubahuza bagatanga batizige bakitanga batizigamye kugira ngo iki cyicaro gikorwe ndashaka kuvuga mpereye ku muvandimwe Yusuf Mugiraneza no bari kumwe hanyuma n'ubuyobozi secretary executive ya mu rukuntu bakomeje gukorana bugufi kugira ngo iki gikorwa cy'umunsi kigereho ndasaba nyagasani subhanahu wa ta'ala ko yaza kibashyira ku minzani n'ibyiza byo ku munsi imperuka ni nkuko namwe ngira ngo mbashimire uburyo mwitabiriye ubutumire kuri uyu munsi ibi nta kindi bigaragaza koko nimwe muhuguke nta n'ikindi rwose twari twiringiye cyangwa se nta yindi suri itari twateganyaga ko yaboneka muri iki cyicaro twari twizeye neza ko mwahamagawe kandi mugomba no kwitabira ubutumire imirimo mwigomye ni myinshi haramba bifite inshingano zikomeye harabafite inshingano bwite z'imiryango byose mwabyigomwe kubera icyiza n'ineza y'Uwisilamu n'icyo duteganya kuva muri iki cyicaro cyafashe idini nyagasani rero abakirire izi juhudi n'izimbaraga mu by'ukuri kuva umuryango w'Uwisilamu mu Rwanda watora abandi bayobozi umuryango bashya mu byo twihutiye cyangwa se twagerageje gushyira mu bikorwa harimo guhura n'amatsinda agiye atandukanye mu rwego rwo kuganira no guhana ibitekerezo ndetse no guhiturana buri rwego niba ari urwego rwari rusanzwe mu muryango rukumva ko hari inshingano runaka wenda rutashoboye kubahiriza neza cyangwa se n'izindi nshingano tubona rwakora kugira ngo Uwisilamu ugende neza ndetse n'izindi nzego wenda zitari zifite imbaraga mu minsi yashize
bikari umwanya mwiza noneho kubereka ku buyobozi bushya bw'umuryango w'Isilamu mu Rwanda uri kumwe n'izo nzego mu rwego rwo gushaka ibitekerezo mu rwego rwo kubereka ko idini ari idini y'Imana kandi n'abakozi bayo n'abarinzi bayo twese turabarinzi n'abakozi b'idini nta muntu ugomba guhezwa mu bikorwa by'idini ntabwo rero byari gushoboka ko twari guhura n'amatsinda yose hanyuma twirengagize itsinda rigize impuguke z'abamenyi b'idini hano mu gihugu cyacu niyo mpamvu navuze nti hari byinshi tudashobora kugeraho turamutse tubirengagije muri abantu b'abagabo basobanutse abantu bafite ubuyisilamu mu mitima yabo wenda banifuzaga no kuba bagira icyo bakora ariko wenda iminsi ntibyemere cyangwa se uburyo runaka ntibishoboke abantu b'abagabo rero no musingi fatizo ngira ngo natwe mu byukuri twakomeje kubakeraho idini ari abagabo ari abagore b'abayisilamu koko umugabo nyamugabo atari umugabo mu bigango cyangwa se umugabo mu ndeshyo cyangwa se rekada abagabo bafite ibitekerezo bishobora kubaka idini rimwe kujya ngo mbere cy'agaciro k'umuntu w'umugabo Imana ubwayo yashimagizaga abantu b'abagabo nyakuri Sayyidina Umar yari yicaranye n'abasanyanyendo arabwira ati tamannaw buri muntu agira icyo yifuza mu bintu byo kwisi bamwe bati ndifuza ku Imana yampa inzu yuzuye zahabu na feza niki nkazitanga mu nzira y'Imana undi ati ndifuza nawe avuga ndi mabuye mu bwoko runaka ariko Sayyidina Umar arabwira ati se ibyo byose ko numva ari amabuye uhinda ari amafaranga gusa ati nge ndumva baramaze se wowe urumva twakwifuza iki muyobozi Sayyidina Umar abonye bari mu gihirahiro arabwira ati ngewe rero atamanna rajulan mithla abi ubaida wa muadh ibn jabal wa salim uli bihim kalimat allah ati ngiye mu byifuzo byanjye nababwira ubunona ntabwo nkeneye abantu sinzi sinkeneye kuvuga ngo ndifuza amafaranga ngo ndifuza ndifuza umuntu w'umugabo umugabo nyakuri pe wamera nka abu ubaida cyangwa se nka muadh cyangwa se nka Salim bakamfasha kuzamura ibendera ry'uwisilamu umugabo nyakuri umugabo upimwa ku gihu ku bantu ibihumbi ukamubona ari umwe ariko afite uburemere bungana nk'igihumbi urugero nguha ku muntu ushobora kuba ari umwe nk'umwe gusa ariko afite agaciro ke n'umwanya n'imbaraga ze zipima abo bantu ni ijambo kuntuza ku rugamba Khalid ibn al-Walid mu gihe cya Abu Bakr Siddiq yari yaramwohereje muntu za muri Hira mu gihugu cya Hira nyine muri jihad arahagota igihe kinini cyane abona ibintu biramukomereye atuma kwa Abu Bakr ati wanyohereje abantu b'abagabo batera imbaraga ingabo mu bitugu mfite aha ngaha Abu Bakr Siddiq we ntabwo amwohereje abagabo benshi igihumbi kugira ngo ingabo zibe nyinshi Japan yamwohereje umugabo umwe witwaga Kaka ibn Umar al-Tamimi umugabo umwe gusa Khalid ibn al-Walid amubonye aravuga ati nanize ko umuyobozi wa Islam anyohereza ingabo kugira ngo zize zimfashe none anyohereje umuntu umugabo umwe ariko afunguye urwandiko rwe rwa Abu Bakr aramubwira ati muri urwo rwandiko wabwira Khalid aramubwira ati ntubone ko nakwandikiye umuntu umwe nkakohereza umuntu umwe aramubwira ati la yuhuza mul jeshu fihi qaqa intuza no kuvuga ingabo zirimo uyu muntu umugabo umwe gusa ntabwo zishobora gutsindwa bibaho arongera aramubwira ati la sautul qaqa fil jeish khairu min alf rijal ijwi ry'uwo muntu nkoherereje rifite agaciro mu rugamba kurusha abagabo igihumbi abo ni bo bantu b'abagabo nyakuri abantu umuntu ashobora kubarwa ntabwo ari ku muntu umwe gusa ahubwo akaba na umma none se Imana ntiyavuze kuri Ibrahim iti inna Ibrahim kana umma ari umwe gusa ariko Imana yamwise umma abo rero ni bo bagabo mu by'ukuri kandi namwe muri abo ngabo twifuza ko umma wa Kiislamu mu by'ukuri ibafite ntacyo yabura ntuzagire ngo wende umuntu kuba afite ibigango binini cyane n'ibyo bimuha izo mbaraga ari n'abantu b'indyarya Imana muri Korani yaravuze iti wa idhara aitahum tujibuka ajsamuhum iyo ubonye abantu b'indyarya ukuntu baba bameze bameremeta n'imibiri yabo minini ushobora no gutangara ndetse banavuga amagambo kumva amagambo yabasize isukari
ariko imana ibavugaho ikavuga iti la nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna ku munsi imperuka nta niba akantu kangane nkiba batuzaba kagaciro bafite umuntu yashobora ko ari umuntu w'umugabo ufite agaciro ufite umwanya we kubera ko ari umuntu ufite mbese misiyo runaka yumva agomba kuzuza mu mutima we none se intumwa y'Imana ntiyavuze kuri Ibn Masud akavuga ati Ibn Masud ni umuntu ufite ibirenge bito cyane bimeze nka twatundi tw'uduswaki atari ko bifite uburemere kurusha umusozi wa Uhud imbere ya Nyagasani nubwo rero hakenewe abantu bagabo mu byukuri n'ubugabo turimo kuvuga ahangaha ni bwa bugabo bugira umuto kuba mukuru bukagira umunyantege nke kuba ari umunyembaraga bukagira umutindi kumva ko ari umukire kandi ari umutindi ba bandi bashobora gutanga ubu nta nicyo barahabwa ba bandi bashobora gukora haki bagakora wajib kandi mu byukuri wenda batabanje kuvuga ngo twe baradukorera iki ubanze ukore nawe nawe bagukorere na abantu bagabo rero bafite risala mu mitima yabo murabizi uko duteye mu bantu hari umuntu baho kubwe unda kabaho kubwe n'umugore we n'abana be unda kabaho kubwe n'umugore we n'abana be wenda n'abavandimwe babo gufi ariko ndumva urugo rwego twebwe nk'abantu nkamwe nk'abantu bagize amahirwe imana ikabatoranya mu bandi kabahine nema y'ubumenyi butandukanye ndumva mwagombye kurengi urugo rwego mukamuri babandi batabaho kubera ubwabo ndetse ahubwo bagomba no kubaho kubera umma yabo bakabaho no kubera idini yabo iyo umuntu hamwe n'ubwenge yabafite bwose igipimo cyari ukumva ko agomba kubaho kubera we cyangwa se burya kubera umugore we n'abana be burya igipimo nawe akora muri urugo rwego naho ngaho akorera ntabwo ashobora muri urugo ruziga nta harenga ariko umuntu wumva ko agomba kubaho kubera umma akabaho kubera idini ni umuntu ugomba gukora cyane kubera ko nawe afite mbese icyitegererezo cyagutse kitari nkuriye mpamvuga ni rero mu byukuri umuryango w'Isamu mu Rwanda turishimye kuba duhuye namwe Imana izabashoboze mu byukuri muzakomeze kuba abantu bagabo bumva ko hari icyo bagomba gukorera idini mu mitima yabo habaye mu minsi yahise ntabwo nakunze kubabona sinzi niba ruko tutabonaga ariko nta ibintu bya dawe bimazemo iminsi ariko ntambaraga nabonye mu kibazo kirebana n'impuguke guhura impuguke z'abamenyi b'idini kugira ngo bahure iki kintu kiba ari ikintu gifite imbaraga kiba ari ikintu gifite ingufu sinigeze mbibona mu isura mu by'ukuri nsaba ko Imana yadufasha muri iyi minsi noneho iki cyicaro kikaba imbarutso yo guhura kw'abamenyi bize ubuhanga butandukanye bakamenyana bakagira icyicaro cyabo bakagena n'ingamba zishobora gufasha idini ibi bintu ni ibintu mu by'ukuri nayo mpamvu ikomeye yatumye duhura ugasanga wenda bamwe muri mwe ni nako bimeze hari ibyo bagombaga gukora ariko kubera impamvu runaka mu gufasha idini uwo mwanya cyangwa se uwo muryango ntabwo ashoboye gufunguka ndetse rimwe na rimwe hakaho n'imyumvire itari myiza abantu bakavuga bati ah aba ni abashehe aba ni ibintu by'abashehe twebwe turumva mbese rekada ndagira ngo rwose munyemere muri iki cyicaro iriya myumvire yari iriho ngo nabamenye ibidini ngo nabamenye ibikizungu ntabwo bishoboka idini ntabwo dushobora kwikorera muri ubu buryo muri imyumvire no kuvuga ni ibintu gusa ni nka awuhamu shaytan igakoresha abantu bamwe runaka bakumvisha ko nta hantu abantu bagomba guhurira wallahi ndagira ngo mamenyeshe ko uretse abamenyi b'idini nabo bafite ubumenyi bagomba gufasha mu rwego rw'idini namwe mufite ubundi bumenyi mugomba gufasha no kuzuzanya kubera idini yewe tuzakenera n'umusiramu ucuruza agataro cyangwa se umusiramu hasi mu rwego rwo kumukuramo ibitekerezo n'ikintu gishobora gufasha idini igikenewe ni ukuzuzanya igikenewe ni uguhana agaciro ibi bintu byo kuvuga ngo ibi ni iby'abanaka idini ni idini y'Imana nabagomba gukorera idini y'Imana ntabwo ari abantu runaka ni twese risala ubutumwa dufite cyangwa se twese ubutumwa bw'Isamu buratureba akorere ari iki kintu nanone ngira ngo mbumvishe ko rwose igihe kigeze cyuko noneho abamenyi b'ingeri zose n'abamenyi b'idini tugomba gufatana amaboko kugira ngo twubake idini
abamenye ibidini bakore mu ruhando rw'idini n'abamenye ibikizungu namwe mufashe wisa mu bukene n'ibindi by'iterambere bitandukanye icyo ngicyo rero ni mu mpamvu zikomeye nanone zatumye iki cyicaro kibaho nkaba nizera rwose iyi myumvire ntabwo ari imyumvire myiza kandi no kubiyo myumvire yarabayeho ngira ngo muziko byageze inkurikizi zitari nziza ndavuga ko zitari nziza kubera ko bamwe muri mwebwe hari nabagezeho ndakuri ndivuga kwa ngo ibintu byo muramuru ngo nta kigende ngo yajya muramuru kuko ngo uragenda watangira kubabwira inama ukabona ibintu barabizinze barigendeye kuko icyo ni ikibazo haza ni ikibazo nanone kubera kudahura kwanyu n'abashehe mu bihe byahise mukagira ngo abashehe se ni ikindi kindi n'abamenye ibidini ukumva ntaho mwahurira mpaka bigeraho bamwe mubamenye nkamwe bumvaga ko umuntu udafite ubumenyi bw'idini yababera umuntu w'umuyobozi cyangwa se yabaha igitekerezo ku idini bakacyumva kubera iki harimo akantu kameze nkaho ari ugutandukana no kudahuza abantu ababifitiye ububasha ngo bahuze n'abandi niba mushaka idini nta handi muzayikuretse mwashehe uko mwabivuga kose uko mwabitekereza kose ntushobora kubona idini utayikuye ku muntu w'izi dini ni nk'uko nanjye ntashobora kubona ibintu by'icungamutungo ntabibakuyeho ibintu by'ubuvuzi ntabibavanyeho igihe nikigera mukabona wenda umuntu aratekereza kuvuga ngo agiye kwiga idini ku muntu wize ubuhinzi nta hantu yahuye no gusoma lifu cyangwa se ibintu nk'ibyo iyo ngiyo ala isilamu salamu ntabwo bishoboka ibyo byose byatewe na bya bindi namaze kuvuga by'ukuntu habayeho ukudahuza no kudahuza imbaraga hagati y'abamenyi b'ikizungu n'abamenyi b'idini kugira ngo twuzuzanye kubera kubaka idini ba bandi bazi kuvuga bakoresha icyo cyuho tayari batangira gufata bamwe mamenye ibidini bakanabatsindagiramo ibitekerezo bitari kuri manhaji umurongo w'idini nyawo ushingiye ku myizerere twazaniwe n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibyo byose ni mu nkurikizi nkaba numva rero uyu ari umwanya mwiza mu by'ukuri wo kugira ngo dutangire duhure twihuze dushyireho ingamba twumve ko idini ari idini y'Imana twumve ko tugomba gufatanya n'abandi no kuzuzanya n'abandi gukora idini y'Imana twumve ko nta mbaraga na nke tugomba gutakaza ntabwo twatakaza imbaraga z'abashehe nta nubwo twatakaza imbaraga z'abamenyi nkamwe ntibishoboka ni nk'uko tutatakaza imbaraga z'abayisilamu bo hasi intumwa y'Imana kugira ngo umushitama wa kisilamu we mushitama ntangarugero nuko ntawe yasize uretse ko yamukoresheje ngira ngo muziko intumwa y'Imana yigeze kujya ku rugamba uwo yasize ari umuyobozi w'umujyi wa Madina ni umuntu w'impumyi witwaga Abdullah ibn Ummi Maktum umuntu w'impumyi asigara ari qaidi w'umujyi niba intumwa y'Imana itaratakaza abantu nk'aba twebwe tumeze dute aho twumva ko twakoreye idini turimo gutakaza abantu ni hehe ntabwo bishoboka ngenzi ko hari abantu benshi mu by'ukuri muri mwebwe bifuje kugira inama umuryango murabona tunyuje nk'umushinga nk'uyu nguyu mu hantu runaka dushobora kubona nk'ivuriro dushobora kubona nk'ishuri dushobora kubona hakabaho ibintu nk'ibyo ngibyo rimwe na rimwe ntibishoboke mbizeze rero bavandimwe ko noneho igihe ari iki ngiki ubuyobozi bw'umuryango w'isilamu rwose imiryango irafunguye n'ibituza biragutse turi tayari kumva inama zanyu turi tayari kwakira ubufasha bwanyu n'ibitekerezo byanyu muzi ko umuryango w'isilamu mu by'ukuri harimo inzego zigiye zitandukanye inzego z'imari n'amajyambere inzego z'uburezi inzego za komisiyo hakabamo ndetse n'ibikorwa runaka umuryango w'isilamu ufite nge simba beshya ndababwiza ukuri umuryango w'isilamu ufite nk'amashuri agera sinzi sindabifata neza umubare wawe ariko ararenga nka cumi n'angahe ukareba ukuntu turimo guhuzagurika wa mugani dufite amaboko nk'aya uko guhuzagurika kuravaye hanyuma umuryango w'isilamu mu Rwanda ubu tuvugana hari igihe ugira ibikorwa nk'ibikorwa by'ubuzima nk'amavuriro ubu hari nk'ivuriro rimwe iryo mbona bugufi n'irya Kamembe hariho n'andi arimo kubakwa ugasanga ivuriro riruzuye rirahagaze dufite abantu bize ubuganga dufite itimu nk'iyi ibyo bintu rero nibyo byatumye dutekereza ko iki cyicaro cyabaho kugira ngo mwunganire umuryango mu byo mwize w'isilamu buzamuke hanyuma ubu ngubu turi mu ntangiro nk'uko bari bubereke hari uko umuryango twawusanze ariko nanone hari aho twifuza kugera
ntabwo dushaka kuba mu byahise ngo ibango byari bimeze gutya byari bimeze gutya sawa ariko turashaka tugendane noneho duhereye ahangaha icyo tugomba gukorera ubuyisilamu niki imana ibongera umugisha turakomeza duhane inama n'imigambi ariko mu byukuri tubimbonera nkuko imana yadushoboje ikaduha icyo benshi batabona nabwo n'ubuhanga buhanitse mu nzego zitandukanye ariko nanone tujye tugira kwihesha agaciro nk'abayisilamu abayisilamu bize ubumenyi butandukanye twihesha agaciro no kumva dufite fakhri ku idini ukumva burakuryoheye icyo kintu nanone kizashoboka kubera ko nimumara kwishyira hamwe muzashyiraho ingamba bizatuma mu minsi iri imbere noneho udashobora kubona umumenyi mu bantu bari mu itsinda ryanyu ari umuntu ushobora gusanga wenda kerensi idini cyangwa ashobora gukora ibikorwa by'urukozasoni mu idini cyangwa se wenda ushobora gusanga mbese idini nta gaciro ye ndashima benshi muri mwe rwose kandi niko bimeze usanga adashobora kujya mu bintu by'urukozasoni kubera ko binyuranye n'idini ndabashima cyane abantu batsimbara gutsimbara ku idini ntabwo ari inenge ahubwo wabugize amahirwe akubwiye ngo uyu nimubatsimbaraye turifuza rero ko idini yanyu muyikomeraho twe dufite nyagasani yaduhaye idini nziza nyagasani yaduhaye intumwa nziza iduha igitabo cyiza hanyuma igihe niki bavandimwe banjye rwose tukibyaza umusaruro ibyahise byo byarahise nta kundi byagenda ariko dutangira ubu ngubu wenda mu gihe runaka hari aho dushobora kwereka abayisilamu ko bashobora kugera n'ubuyisilamu bukagira ijambo tuzakomeza kuzuzanya hari gahunda zigiye zitandukanye tudashobora kunyuzamo mu by'ukuri tudafite itsinda nk'amwe ndangirize wenda kubereka nk'isura imwe muziko abantu bariga mwarize murarangiza hari abari umuntu bacu nanone bandi bakiri muri mu byiciro bya kaminuza hari n'abakiri mu byiciro bya ntuza by'amashuri yisumbuye mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda niko byame bimeze harimo gahunda yo gutegura no kwigisha abana b'abayisilamu bagiye batandukanye hari igihe bishobora kutugora nk'ejo bundi habonetse buruse cumi na zingahe zo gukora maitrise ubwo usanga turabigerageza turakora alhamdulillah ntekereza ko dufite itsinda nk'ama muze abantu b'abahanga mu nzego zigiye zitandukanye nta kibazo tuzongera kugira dufite itsinda nk'amwe dufite komisiyo y'uburezi yo kuvuga ngo mbese abahabwa aya mahirwe yo gukora ibi byiciro n'ibandi ntabwo icyo kibazo twakongera guhura nacyo ndetse hakaza n'ibyiciro byo kujya gukora nivo za lisanse nta kibazo tuzajya cyo kuvuga ngo abana twaha amahirwe kujya kwiga muri ibi byiciro n'ibandi dufite itsinda rimeze rirya na komisiyo y'uburezi ikora mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda ndumva rero hari byinshi tuzafatikanya tuzuzuzanya kugira ngo twubake idini nyagasani abakiriye iki gikorwa kandi abahembe imana ibongerera umugisha na yangaya make mu by'ukuri ntangijeho iki gikorwa n'iki cyicaro cyiza gifite akamaro ntekereza ko gifite akamaro kuri iyi dini n'ejo hazaza h'iyi dini imana ikomeze kubaha ibyiza murakoze arakoze cyane nyakubahwa mufti w'u Rwanda ngira ngo harabonye umuvandimwe Sheikh yinjiye akomeza hari imbere bashobora kuza kubyibazaho akaba ari we muyobozi mushya w'inama y'abashehe niyo mpamvu yegereye abandi bayobozi umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ubutumwa rero mwabwumvishe nyakubahwa mufti aduhaye ni ukutwereka ko nubwo bamwe muri twe batekereza ko bahejwe mu bikorwa by'umuryango w'abayisilamu ariko turi mideni rikomeye kuba umuntu yicaye ari umuyisilamu ukajya mu musitu ugasari warangiza ugataha uti ibyerekeye no kubaka idini ibyerekeye no kwamamaza idini ibyerekeye no gukora ibikorwa by'idini n'iby'abashehe n'iby'abayobozi ariko umuyobozi atweretse ko turimo ideni rikomeye tugomba guhaguruka natwe tugakora idini ryacu tukarebamo koko turirimo tukaba bemera nyakuri abemera b'ibikorwa buri wese icyo ashoboye byaba mu gutanga ubumenyi ufite uwize uburezi bamweretse icyo agomba gukora uwize iby'icungamutungo bamweretse ibyo agomba gukora uwize ubuvuzi bamweretse ibyo agomba gukora
uburero ngira ngo ntatinze ubu twabyumvise kandi kuko twiteguye gukora ijambo twareha ubunyamabanga bukuru w'umuryango kugira ngo batugezeho ikiganiro bategure kuri uyu munsi kijyanye n'uko umuryango uhagaze hanyuma nyuma yaho tukaza kugira umwanya wo gutanga ibitekerezo natwe dushingiye ku byo baba batugejejeho ndongera kwibutsa ko abantu bacu bari hanze y'igihugu abari kuri internet badukurikiye ibiganiro mu kubera hano babikurikira neza kandi nabo umwanya utarambiranye tubaza kubaha ijambo nabo bazi kugira icyo bavuga executive wungirije umwanya n'uwanyu urakoze bismillahir rahmanir rahim urakoze muvandimwe yusufu kuri kano kanya nkuko yabivuze dushobora gutangira tubereka uko umuryango w'abayisilamu mu Rwanda mwaduhaye inshingano yo gukurikirana imirimo yabo ya buri munsi uko twasanze uhagaze kuvana tumaze kugera muri zira nshingano kugeza umunsi wa none nkuko mubibona rero uko umuryango uhagaze muri iki gihe twahisemo kubagezaho mu buryo buhinnye bikubiye muri zira ngingo nkuko mubibona mu miyoborere myiza ibwiriza butumwa bukungu butabera imibereho myiza n'uburezi mu rwego rw'imiyoborere turareba uko umuryango mu by'ukuri twasanze umeze nta genamigambi wari ufite wagenderagaho nta biro abakozi bake nk'uko mubibona badahembwa rimwe na rimwe hakaba n'igihe muri hirya no hino hari n'abakora inshingano zitajyanye n'ubuhanga bazubereyemo ayo ngayo nk'uko mubibona namwe mu mafoto twagize igihe twafataga inshingano y'ubuyobozi iyo ni baya twakoraga mu mfite wacu nk'uko umuco w'abayisilamu wagiye ubigenza kuva kera hanyuma mutugarutse rero mu bijyanye n'uburyo umuryango uhagaze mu rwego rw'imiyoborere mu by'ukuri ubu uhagaze ku buryo budahagije mu itumanaho na transport mu rwego rw'akazi inzego z'umuryango muri rusange zikeneye amahugurwa kuko usanga hari aho bamwe badasobanukiwe n'inshingano bashinzwe urwego rw'ubujyanama njyanama nkuru y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda mu by'ukuri uko yari ihagaze wasanga ifite ubushobozi buke budakwiranye n'urwo rwego mu rwego rw'imiyoborere kandi wasangaga uko bimeze imiterere y'inzego z'umuryango n'amategeko awugenga bitajyanye n'igihe tugezemo nta mabwiriza agenga imikorere ahari mu rwego rw'ibwiriza butumwa mu by'ukuri usanga rikorwa ku buryo budafite icyerekezo nta vision yigeze itegurwa ubwiriza butuma ugasanga rikorwa mu buryo bw'akajagari aho buri wese rimwe na rimwe ushobora gusanga yahaguruka akavuga ko ari umuhanga mu ibwiriza butumwa akajya cyangwa se atangaza mu by'ukuri atafite ubuhanga buhagije havutse imiryango myinshi inyuranye igamije mu by'ukuri kuyobya abayisilamu mu myemerere yabo iyo niyo nicyo kimwe mu bintu bigaragara hirya no hino abayisilamu bo mu cyaro bafite ikibazo cy'uko badafite abarimu bahagije hari kandi kuba nta mikoro ahari yo kohereza abashehe ngo bajye gutura hafi y'abayisilamu bo mu cyaro noneho babone bwa bumenyi bakwiye kubona sorry muri hangana gato ngira ngo ni ikibazo cya tekinike si inyuma
mu rwego rw'ubukungu ubukungu muzika ari kimwe mu bintu bikomeye umuru rero umuryango w'isi mu Rwanda ukora uko hagaze kugeza ubu ntago ufite imishinga ibyara inyungu nta prévision budgétaire ku bantu bagize umuryango nta musanzu baho uzwi ufasha inzego z'umuryango hari ikibazo cyo kubazaka itangwa kandi numubare w'abayitanga udahagije ari nacyo yenda cyagakwiye kuba cyafasha mu rwego rw'umutungo hari imicungire mibi y'umutungo muke uhari wabashije kuboneka no kutagira ibikorwa remezo mu rwego rw'ubutabera umuryango w'Isilamu mu Rwanda ufite imanza nyinshi wagiye utsindwamo kuri ubu umuryango urishyuzwa kayabo k'amafaranga miliyoni zirenga 123 urwego rw'ubutabera arwo rwitwa kava rukeneye kuvugururwa rugakora neza hari ibibanza byinshi byambuye umuryango ku buryo budasobanutse twatanga urugero nk'ikibanza cyansinda nyabugogo kanyiramigozi muri kibuye amasezerano adasobanutse n'abafatanyabikorwa mu miryango itandukanye yemwe ntikigwe turimo iyo ugiye kureba amasezerano ahari ubona atariko arakwiye kumera imiryango nka amani yindi itandukanye bamwe muzi ntago rwose ari amasezerano twasanze aberanye nuko byagombye kuba bimeze kugira ngo umuryango bifashe gutera imbere hanyuma mu rwego rw'imibereho myiza imibereho y'abayisilamu ubona idatera imbere umubare munini ugizwe n'abakene abanyeshuri babuze ubushobozi bwo gukomeza amashuri mu byiciro byose umubare w'abayisilamu ntabwo kugeza kuno munota twari twawumenya nta barura nyakuri ryari ryabaho nibura ngo umuntu abone ahera akora igenamigambi mu rwego rw'imibereho myiza biracyakomeza nta mishinga y'iterambere izamura imibereho myiza y'abayisilamu igaragara muri amuru nta mavuriro dufite ahagije n'ahari ntagakora kuko nta bikoresho n'abakozi afite abayisilamu nta mikoro bafite yo gutura mu mijyi bijyanye n'icyerekezo cya 2020 mu rwego rw'uburezi amashuri dufite ntabwo ahagije amashuri yisumbuye mu by'ukuri dufite ubu ni 7 gusa amashuri abanza dufite 11 gusa mu gihugu cyose abayobozi b'ibigo iyo bikurikiye neza ryo usanga bakora babuzagurika kubera ko nta politiki y'uburezi ihari ikibazo cya discipline itagendanye n'umuco wa kiyisilamu mu bigo by'umuryango cyagiye kigaragara hirya no hino umubare uracyari muto ku bayisilamu bagana ishuri ireme ry'uburezi mu bigo byacu riracyari hasi turavuga karite y'ukuntu batsinda amuru nta shuri rikuru cyangwa kaminuza igira kuva yabaho amuru nta shuri rya tekiniki igira ikaba hejuru y'ibyo yongeraho ko n'imicungire y'ibyo bigo by'amashuri usanga idasobanutse nguko rero uko twifuje kuri iki cyiciro cya mbere kuba twabagezaho uko umuryango twasanze uhagaze nka wangira ngo muri kano kanya mbonera umwanya wo gusaba mugenzi wanjye Cheikh Saleh umuryango ushinzwe ibikorwa w'umuryango wa Amuru ko yaza gukomeza kubagezaho iki cyiciro cya kabiri murakoze السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن دكما زني تشرو تشاكاويري، موكو مجنزو أنجارا بيبابجية، إبجو يابيرتس، نيشوشو يومرجانغو، تقاسانزة، كوفا كتاري تيجا تاتوسكو يزكو يجا تانداتو. إلى أن مونشا ما تيجا يوبرجو تقاسانزة، يومرجانغو، أوهاجز. إجتشا تشاكاويري، نجيا كوبيركا، تيجيزغو نو كوبيركا. Mu gihe tumaze ibyo dushobora kuba tumaze gukora kugeza kuri uyu munsi ibikorwa bimaze gukorwa n'ubuyobozi bushya ihererekanya bubasha ryarakozwe ryararangiye ubu kuri isaha mbabwira tumaze kubona imodoka Volkswagen twahawemo inkunga n'abavandimwe bacu mu gihugu cy'Ububiligi muri komantere turaza kubasobanurira iby'iyi modoka hakozwe urugendo rwo kujya ku kibuye gukurikirana ikibazo cy'ikibanza cy'umuryango hakozwe urugendo rwo gukurikirana ikibanza cy'ambo w'abayisilamu
insinda muri Rwamagana abayobozi bakuru mufti na mufti wungirije bagiye mu rugendo mu gihugu cya Mali mu nama yahuje inzobere za Kiislamu zo muri Afrika ubu dufite umushinga witwa Amour SSF HIV AIDS uterwa inkunga na Global Fund uyu mushinga nawo wenda nitugera muri commentaire turaza kubasobanurira icyo ugamije ngira ngo hari ibyo mujya mwumva ngo hari umushinga wo gusiramura uri muri Amuru twasuye ifasi ya Ruhengeri twasuye abayisilamu muri lokali ya Kabuga twabonanye n'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda barimo ambasaderi w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Egypt Sudani na Libya irani foto mubona abayisilamu bo mu Ruhengeri bari kumwe n'abayobozi bakuru b'umuryango ku bufatanye n'umuryango wa AMA Direct Aid hatanzwe inka 32 zo kudoda ku bakene n'abapfakazi bo mu karere ka Kamonyi Nyarugenge Bugesera Gatsibo na Gasabo nanone ku bufatanye n'abandi bagira neza abana b'imfubyi zibana birwamagana bashyikirijwe matera 45 ku bufatanye n'umuryango Al Maktoum Foundation nanone umuryango Mur watanze inka 15 mu bayisilamu bakennye bo mu karere ka Muhanga igihugu cya Malaysia kimaze kutwemerera buruse 10 zo kujya kwiga kaminuza ubu tubabwira dosiye z'abo bana twarazohereje Banki Islamique de Développement imaze kutwemerera buruse 7 zo muri kaminuza ku banyeshuri biga ibintu bya siyanse mu Rwanda amazina yabo abo batwemereye uyu mwaka turayafite kuko ni gahunda ibaho buri mwaka abo uyu mwaka nabo turabafite ku biro bikuru nanone twasesha amasezerano y'ubufatanye hagati ya Amuru n'ishyirahamwe umutaryabaganda mu micungire y'ikigo cya CSK ngira ngo nacyo ni ikibazo wenda muri buze kubaza CSK yari imaze iminsi iri mu maboko y'abagande muraza no kutubaza impamvu aya masezerano twayasesha twasuye ikigo cya MPB ku buryo ikibazo cy'umwenda bafitiye Rwanda Revenue wa 16.6 million turi kureba uburyo cyakemurwa twasuye ikigo cya MPB Gikondo twitabiriye inama zinyuranye yaba iza leta cyangwa se iza societe civile mu rwego rw'uburezi ubu tuvugana igihugu cya Misiri cyaduhaye buruse 22 harimo 12 zo kwiga masters ni 10 zo kwiga kaminuza ibi nabyo byararangiye amazina y'abakandida twarayohereje mu Misiri bigenze neza nyagasana akadufasha aba bana bazajya kwiga mu kwezi kwa 10 cyangwa se kwa 11 twashyizeho Bayitulimani National mu rwego rw'agateganyo twashyizeho ubuyobozi bushya bw'inama y'abashehe mu bikorwa duteganya vubaha mu minsi ya vuba hari ukuvugurura amategeko azagenga umuryango Amur hari ugutegura gahunda irambye umuryango uzagenderaho hari ukwishyurira abakene mituelle de santé abakene bangana n'2,200 hari ukongera umubare w'abazagerwaho na gahunda ya Girinka hari ugushyiraho inzobere zisabwa muri za komisiyo 5 zigize inama y'ubuyobozi bukuru bwa Amur hari ugushyiraho abayimamu b'amafasi na rokarite hari amatora y'abazajya mu nama nkuru y'umuryango hari uguhugura abagize inzego z'umuryango tugasoza tugira tuti umuyisilamu uwo ari we wese yaba uri hano yaba n'utari hano ukunda idini rye arasabwa kugira uruhare mu kubaka uyu muryango nanone tukabasaba guhuriza hamwe imbaraga zacu zose tugamije kwiteza imbere ndetse no guteza imbere umuryango wacu hari ukubaka ubumwe bw'abanyamuryango mugire amahoro y'Imana
arakoze cyane umunyamabanga nshinga bikorwa mu muryango wese mu Rwanda ikiganiro kiza batugejejeho nyuma y'ikiganiro ngewe ndumva rwose mfite isoni cyane kuko aho dukora ahantu hatandukanye dufite byinshi dukora tukabitunganya ariko mu nzi wacu twarabuze ibibazo byose batweretse turahari kandi ushobora kubikemura icyabuze ni iki ngira ngo mu kiganiro kigiye gukurikiraho ni ugutanga ibisubizo hari ugusobanuza no gutanga ibisubizo ku bibazo byinshi byagaragaje kuko ubuyobozi mu by'ukuri impamvu bitwereka nuko nabwo ushaka amaboko ushaka abantu bagufasha abenshi dufite hari imbere nko mwabonye n'abasheha abandi barimo bafite ubumenyi ariko butari ubumenyi muri biba byose bamaze kutubwira afite ibibazo ikibazo rero gisigaye nuko ibaza ngo buri wese hano umusanzwe ni uwuhe kugira ngo ibibazo bikemurwe kandi birashoboka iyo ureba ibintu byinshi maze gukorwa mu gihe gitoya ubuyobozi bugiyeho birashoboka ko buri wese ahaguruka avuga ati nanjye ngiye gutanga umusanzu wanjye cyane cyane ko twebwe tuzi ko uretse kuba dukora neza bikagaraga hano ku isi ariko tuzi neza ko nibyo dukora tuzabihemberwa imbere y'Imana akaba ariyo mpamvu nyamukuru inatuma tuba abayisilamu kugira ngo imbere Allah subhanahu wa ta'ala tuzabashe gukiranuka kubera ibyiza twakoreye idini yacu kubera ibyiza twakoreye umuryango wacu ntitubeho nk'abantu bari aho gusa umuntu akarya akaryama akavuga ati ndi umuyisilamu akitwa Yusufu akitwa Saidi ariko washakisha uruhare rwe mu buyisilamu karubura rukagarukira kujya mu musigiti bavuga buti hari umuntu w'umukene hano ukeneye inoti y'ijana ukayimuha uti narangije ariko ibyo ufite mu mutwe urabitanga ahandi ntibifashe umuryango ku buryo bw'ako kanya nyakubahwa mufite u Rwanda rero nk'uko ngira ngo mwabitwemereye uyu ni umwanya wo kugira ngo abari hano batange ibitekerezo byabo ukuntu twabona ibisubizo ku bibazo mutugejejeho ndetse n'abari hanze barimo kudukurikira bari hanze y'igihugu cyangwa se n'abatari muri iyi sale nabo turaza kubafungura umurongo mu kanya hanyuma nabo batanga ibitekerezo byabo ijambo rero ni iry'abantu bari hano uko ngira ngo tubigeze gukora kugira ngo bize kutworohera turafata ibibazo bitanu ubuyobozi bashe kugira icyo bisobanuraho noneho abandi baze nabo gukurikiraho wadushakira indi mikoro wahagurukanyira ukaza hano hafi kugira ngo reka duhere ku muvandimwe hariya uvuga ijambo arivuga umwe babiri batatu reka tubyoroshye duhere kuba imbere mwese birabageraho kabisa mwihangane oya aba turashaka kuyigira hano kugira ngo kubera ikibazo cy'urumuri kugira ngo bashe kumufata bafata amafoto assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh njyewe banyita Rwaka Ismail abandangije banyita Rwaka Ismail abandangije muri finance muri National University of Rwanda ubundi inaje hano ntafite ibibazo ndi bubaze nari nzi ko ndi butange suggestion zimwe cyangwa ibitekerezo ariko misengira ikibazo ubuyobozi bushyashya bwari bumaze kutumurikira ibintu bwagezeho bimwe na bimwe tubona ari byiza ariko ngiye kubona mbona basubiyemo ikosa bari baje bazi ko baje gukosora cyane cyane ikosa niri mu byerekeye gutanga bourse igihugu cya Malaysia cyatwemereye bourse 10 bamwe bamaze kugenda twamaze kohereza amalista ni ibintu bidasobanutse kabisa nk'abayobozi kutubwira ngo nta pigano ryabaye nta tangazo ryabaye kuko abantu benshi hano bakeneye bourse izo masters mwatanze tutazi izo bourse mwohereje abo bantu mu buryo budasobanutse ntabyo tuzi hanyuma mukaze mukabimurikira abayisilamu hano iryo ni ikosa
mumbabare nje mba straight sinja nja ku Rwanda nje niba ari amabursa azajya aboneka mube fair hano tufite aba intellectuel benshi nabo muri aba intellectuel mubinyuze mu buryo busobanutse uko nshatse kuvuga ibya bursa hariya butare bamwe banyuze barazi hari amanyanga yagiye aboneka mu bya bursa cyane munagahamagara ngo nshakira abana bane sha ngo bursa gutya gutya na gutya abana bane mu buhe buryo icyo ni ikibazo nge nagize iteka ryose basmane barabizi ibyo ugasanga umuntu afite bursa eshatu enye kora kwezi yawe nyine na mwene wabo shehe buri hejuru hari undi uri vulnerable ukeneye ukeneye ibindi sinavuga byinshi eka ntangiye suggestion mu bintu bitatu nari naje mfite iki ntabwo irashira mfite hari ibintu bitatu nshaka kuvugaho kubyereke icyambere ndavuga kuri Islamic culture umuco wa kiislamu uri down cyane kabisa kubyereke nikahi kubyerekeye kwitangira ko bakobwa bacu ba kiislamu kubyerekeye culture zose nagunda kubona umuntu ukunda kubivugaho cyane ni Musa Sindayigaya ndasaba kubyerekeye culture uburyo ni igitekerezo nshaka gutanga nge naje mbirota nabitekerejeho ko kugira ngo muzamure umuco wa kiislamu mwabinyuza mu kwigisha cyane ariko njye gatekerezo nazanye kubyerekeye gukina filme ukina filme abakobwa bacu hari filme z'Burundi zisigaye mbona abakobwa bitandiye bagakina ibintu bya kiislamu bakavuga amagambo ya kiislamu numvaga uwo mushinga mwaza utekerezaho mukigisha muri iyo filme ukigisha ukuntu umukobwa wa kiislamu arambagizwa mukigisha ukuntu nikaye igenda iyo culture kanyuzo muri filme bizikanyuzwa mu bayisilamu abantu bakamenyera culture ya kiislamu kunimeze ikindi cya kabiri mubabare nsigaye amasegonda ngaye kugerekeye finance wenda nshobora kuba naje nyuma ariko ntago mwatweretse financial statements y'umuryango w'abayisilamu mutubwire ati twinjije angahe dukoresha angahe twahombye angahe yinjiye gute ibyo bintu wenda niba biterekanwe uyu munsi ubutabizakorwe kugira ngo tutazatanga amasuggestion mu byerekeye finance mujereke strictire ya kiislamu ubuyobozi bwa kiislamu harimo akantu kadasobanutse wenda bizongera bikogwe neza hazajya baba auditere babinjira muko mufite kujya mu bara bakazana inkunga imwe akayishira mu mfuka wenda sibivuze ko abikora akayikoresheza uko ashatse nta muntu umwe auditing uhari ntaki ntabwo byaba bisonutse murakoze kandi mumbabareye kuba nari iminota myinshi alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh murakoze kumpa ijambo mbere na mbere ndagira ngo nshimire ubuyobozi bushya bwa murukuntu bumaze gukora ibintu byinshi cyane mu gihe gito kuva tariki ya 3 z'ukwa gatandatu ngiye natangaye cyane imana ibahimigisha rahuma amin nyuma rero yo kubashimira yo kubasaba imigisha ku mana rwose ya komite nge nayishimye cyane kuva tariki ya 3 z'ukwa gatandatu tumaze kuba birabintu byose twabonye bavandimwe banye imana ibahimigisha myinshi rahuma amin mukomereza aho ngaho ubwo rero iminota yange itaza kunshirana ndajya mu mabwire inkuru ku buryo bwihuse cyane habayeho umugabo witwa Jaruti noneho yatoteza abayisilamu cyane bangombwa yuko abayisilamu mu rwanya ingabo ziyoborwa n'umuntu n'umwami witwaga mbese uwo mugabo witwaga Jaruti noneho umwami wari uyoboye ingabo zijya kurwana na Jaruti yitwa Twaruti iyo nkuru tuyisanga muri surati Bakara baragenda bageze mu nzira Imana ibaha kondisiyo yuko batagomba kunywa amazi y'umugezi baraza kugeraho ariko nuramuka ugize inyota nyinshi cyane nibura unywa ikiganza kimwe gusa nuko barasuzugura banywa amazi menshi cyane ingabo zimaze kwambuka zicika intege noneho rero ingabo cyambere zari nkeya ugereranyije n'ingabo za Jaruti bita Goliyati mu Gifaransa ikindi zimaze kunywa amazi zicitse intege ubuke bwazo burushijeho kuba buke none abantu bati ubuse turajya kurwana babandi bacitse intege
turaya kurwana gute kandi twacitse n'intege nuko bamwe bari abemera bavuga bati ni kangahe mwumvishije abantu bake babemera bizeye imana biringa imana batsinze abantu benshi hanyuma bavuga idua baragenda bararwana hanyuma Daud alayhi salama yica Goliyati ari bita Jaruti iki ibintu bivuze nsegura ibyo nshaka kuvuga ntabwo duteze kuzabashyigikira mwebwe nituramuka dufite ibyaha izi ngabo tuzaba dufite wapi nta wapi ingabo zifite ibyaha wapi niyo mpamvu rero ngira ngo mbabwire bavandimwe bayobozi hari icyaha cyakwiragiye cyane muri twebwe abize giteye ubwoba ubu ngo dusigaye dukingira umukobwa n'umusore bakabyara bamaze amezi atanu bavandimwe twatashye ubukwe eske muzinda ivukira amezi atanu kuva mwabaho ntabwo tuzabafasha dufite ibyaha bimeze gutyo ikindi umunota wanyu utaza gushira abantu turimo kujya mu nama twajya mu nama z'isi tugakererwa isengesho rya rasiri rasiri ntabwo ifatana na magari bavandimwe banjye imana yivuze muri korani ivuga cyane kuri isengesho rya rasiri iravuga iti a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim hafizu ala salawati wa salati liwusta wa qumu lillahi qanitina ngo muzahozeho amasengesho mwibande ku isengesho ryo hagati kandi muzajye muhagara imbere y'imana mwibomba isengesho ryo gatama menye bose bavuga hari rasiri dukererwa rasiri turi mu bintu bidafite agaciro ntabwo rasiri ifatana na magaribi ntabwo izingaro ntacyo zamara ntituramubwa tumeze gutyo turi abanyabyaha asa abantu b'abanyabyaha ubwo rero ikindi ngira ngo mvuge ni ibyerekeye isuku saa rero murakoze imana ibahe imigisha nitwa Shaban Cishahayo nkora muri RBC Track Plus muri Minisiteri y'Ubuzima njye ntabwo ari ikibazo cyangwa se ibibazo mfite kuko umuryango w'Abisilamu mu Rwanda ibibazo ni byinshi dufite ntekereza ko ari umwanya ahubwo kugira ngo dutekereze tube twatanga imisanzu y'ibisubizo aho byashoboka byose ko Imana yadushoboza insha Allah umwe mu musanzu ufite ngira ngo impungenge zagaragaye abatangiye batwereka hari ikibazo gikomeye cy'uko umuryango nta genamigambi ufite ariko nanone komite yatowe ntabwo yakwica ridakora mubonye ko ibyo bamaze gukora mu gihe gitoya nk'uko umuvandimwe umbanjirije abivuze ari byinshi cyane ariko rero nagira ngo twese dufatanye ni gute igenamigambi ry'umuryango ryajyaho ku buryo bwihuse bwa vuba noneho bigafasha n'ibi biri gukorwa byinshi bikaba bifite umurongo hato wenda bitazanatugura bikatubana byinshi tukagira intege nke kubera ko nta genamugambi nta mirongo ngenderwaho dufite byagenda gute mwebwe muri hano iryo genamigambi twaribona gute ku buryo bwihuse nkaba mfite igitekerezo cy'uko ubuyobozi buri ibya byose bufite icyerekezo ariko icyo cyerekezo baduha imirongo migari ya mirongo migari bakicaza abantu bakeya umunsi umwe cyangwa ibiri bakavamo bakoze plan d'action iyo plan d'action ikazakorwa ishingiye cyane cyane no ku ngengo y'imari yaboneka bitewe n'uko aho amafaranga ava wenda umuryango urahazi neza ariko natwe dushobora gutanga ibyo bitekerezo nkaba numva rero icyo kintu cyakwihutishwa kigakorwa igenamugambi rikaboneka bityo tukagendera ku kintu kizwi kandi si igenamigambi gusa tutazahera no mu mpapuro buriya ntabwo ari twe twenyine twashyira mu bikorwa igenamugambi rigomba gusakazwa rikamenyekana ifasi lokalite buri wese akaririmba akamenya ko ari ibyo ngibyo iminota yanjye ni mikeya nicyo gitekerezo gusa nashaka gutanga wahada salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ngezeho ahandi yabahaye itatu none njye mpaye imwe salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bavandimwe b'abayisilamu nanjye ndashimira ubuyobozi bushya bw'umuryango wacu w'abayisilamu mu Rwanda kuri iki gitekerezo cyiza wagize kugira ngo uhuze abayisilamu b'ingeri zose kugira ngo batange ibitekerezo njye banyita Sheikh Murengezi Omar nkaba ubusanzwe ndi umunyapolitiki ndi sekretari w'inama njyanama mu karere ka Nyarugenge ariko ubundi nize computer science nkaba ndi former mayor w'akarere kahoze kitwa Rutonde akarere ka Rwamagana ngira ngo utubazo twanjye mfite ariko ni utubazo tw'amatsiko mpereye ku byo muri presentation bagiye baduha
duhanye n'ibibazo umuryango wacu w'abayisilamu mu Rwanda ufite ngira ngo biragaragara ko abayobozi bacu bisa nka wa mubyeyi ukwanga kuraga ibyamunaniye biragaragara ko ntawo bahera ndibafite challenge nini cyane kugira ngo bashobore kurodresa ibibazo by'abayisilamu mu Rwanda ngira ngo nkuko muri impuguke murabibona ese usibye ko bavuze mu ncamake ndagira ngo batubwire cyane cyane nk'izi manza zatsinzwe zidusaba miliyoni 120 kugira ngo abayisilamu bayisobanukirwe neza ikindi cyakabiri mu micungire mibi y'umutungo nacyo bagize incamake ariko byaba byiza abantu basobanukiwe neza kugira ngo babone aho bahera n'ibibazo by'amashuri hafi ya byose bagiye batubwira ko nta kigenda noneho hanga nkibaza se ese ubundi iyo urazwe institution imeze nk'iyi nta hantu hera ubasha kugira icyo ukora utarabanza gukora audit kugira ngo ubone aho hera kubera ko izi nizo institution izi nizo infrastructure bashobora guheraho babona ingengo y'imari babona uburyo bakubishyira mu buryo bw'amajyambere kandi murabona n'indi fase nshya dutangiye noneho nkabaza nti ese ibi mukora mubikora muti ubundi hagomba kuba umutungo kandi muratwereka ko ibintu byinshi byabaye paralize mubikora muhereye he ahangaha rero ngewe ni igitekerezo cya nyuma natanga ntushobora gukora plan d'action utarabanza kumenya ibibazo ufite ibyo ntibishoboka urabanza ukamenya ibyo ufite aho uhereye niba ibingibi byarangiritse ntihabeho audit ni ukuvuga yuko mwatumiye abanyabwenge ejo bazabibabaza muzamwarahereye hehe mugejeje hehe niba mwifuza ko tuzafatanya kugira ngo tugirane inama icyo kintu mugikore ku buryo tumenye aho muhereye n'ahandi aho muzagana wa hada salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنيت قا تبيرين قصويد. ما شوري نيزة نحن تسكري كا غابا بروكا كاتين بس. سكويه ون. مبجوك ريرو نيزة بمبا غامبا شانه شانه كو نحن مغانيا تقا هاوي. إبيبازوني بجينش. إبيبازوني بجينشي. Birasaba koko ko dufasha buriya buyobozi bushya rwose hano twirindwe no kwinjira mu kubajobwa kwasi mwabigenza gute mwagera gute turabaza byinshi nyamara nabo bakeneye rwose twishyire mu mwanya wabo mu byukuri rero nge nabonye ibibazo byashegesha umuryango harimo ibibazo by'ubuyobozi harimo problème administratif kuko nta organisation rwose kuva mu muryango hari wabaho ihamye ariyo ntandaro y'ibibazo kuko sinzi structure organisationnelle sinzi niba organigramme kute ya muro birababaje mu byukuri rero nge mu rwego rwo gushaka gutanga umuti nabonye ko hari ikintu cy'amategeko agomba kuvugururwa y'umuryango icyo kintu kihutishwe kuko amategeko y'umuryango azadufasha mu gukora organisation y'umuryango nta kintu wageraho nta organisation ufite ayo mategeko ni amategeko ni statut na règlement d'ordre intérieur hano harimo abajuriste tubifashisha harimo aba expert nagiye mbabona turi muri domaine tupfano dufite domaine hano hari imitwe twihutisha icyo kintu twiriwe mu matsinda kuko twagiye dushyira qualification y'ibyo twize kuri turiya dupapuro mu by'ukuri rero dutunganye ikiriya kintu cy'amategeko amategeko niyo azatuma tubona ikintu cya structure ikwiye organigramme ikwiye niyo amategeko niyo azatuma tuvuga ngo mufite ashinzwe iki umwungiriza ashinzwe iki sekretari ashinzwe iki iyo organigramme isobanuke izo nshingano zisobanuke mufite inyuma ye haza nde nyuma ye mufite wungiriza eske haze hakwiye kuza secretary executive nyuma ye secretary executive ese twashyiramo ushinzwe finance twashyiramo ushinzwe
ibwiriza butumwe twashyira musindwe tugende tudetermina kiriya kintu mu byukuri rero birababaje kubona umuryango umeze utya kandi turi hano umuryango udafite hukorera abandi bubaka za centenary umuryango udafite ngo mufite akorera he birababaje mufite arara he mu byukuri rero nge ndasaba kubitisha ikintu cy'amategeko ibindi bizatungana murakoze rakoze cyane ibyo Sweda tubwiyengira ngo amategeko arahari cyo sigare no kuyavugurura ariko ibitekerezo byinshi byiza rakoze umunota umwe assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nitwa Habimana Hassan Ali abandi umuganga w'abana kibagabaga mbanje nshimira abayobozi bamwe kuko bigaragara ko bafite gahunda igisigaye akaba ari ugushyira iyo gahunda mu bikorwa mu rwego rw'ubuzima nisabiraga ko komisiyo mbese muri rusange za komisiyo za tekinike zajyaho vuba vuba iy'ubuzima cyane cyane kuko ariho nkora mukayishyiraho vuba noneho tugatangira tugashaka ibyo twakora kuko bihari ari byinshi nagira ngo nze kubaza bansobanurira mushinga mufashwamo na Global Fund wo gusiramura ariko mba proposa n'undi mushinga mwagomba kwihutisha igihugu cyacu kigiye kujyamo ntibiratangira ko kigiye kujyamo kandi ni umwe mu bahuguwe muri uwo mushinga bita ngo palliative care gufasha abantu bafite indwara zabazahaje zidakira kurangiza ubuzima bwabo mu bibazo bikeye bafashwa n'abantu babegereye ariko abo bantu bagahugurwa ni ukuvuga abaturage bagahugurwa muziko uwo muco tufite abasilamu bagafasha abandi ariko bagahugurwamo gakeya mu buganga ikindi kibazo nagira ngo nkibaze umukuru w'abashehe biragaragara ko mu cyaro nanjye niho nturuka ntabwo abashehe batugeraho ntabwo bageraho abasilamu mu cyaro ese cyaba ari ikibazo cy'ubushobozi gusa cyangwa n'abashehe n'ubushake bukeye murakoze ndongera kwibutsa abantu bose ko ibibazo bibazwa ubuyobozi bukaza guhitamo ababisubiza ntabwo ikibazo kibazwa umuntu uri specifique mu bice hariya ibibazo byose bigeza kunya kuba mufite n'ubifitemo ababisubiza assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngeri twanza ramba ramazani nkaba nishimiye cyane uburyo iyi nama yateguwemo abashimira kandi n'abagenzi banjye bose abashije kwitabira iyi nama kugira ngo tubashe guhana ibitekerezo ku buryo busesuye ku ruhande rwanjye nize ibijyanye na information technology muri presentation yakozwe ahangaha batweretse ibibazo bimwe na bimwe bihari batwereka ibyerekeye n'imibereho myiza berekanye imishinga y'iterambere ishobora kuba ikiri mikeya cyangwa se ndishobora kuba wenda mbo irahari ariko iracyari mikeya ku ruhande rwanjye hari umushinga dufite umaze already kuba registered muri RDB ni project yitwa super information ikaba igendanye n'ibintu by'uburezi n'imibereho myiza y'abaturage nkaba ntekereza yuko uyu mushinga uzagira akamaro ubuyisilamu n'abayisilamu muri rusange n'abandi bantu bandi uyu mushinga uzagira akamaro uyu mushinga ukorera hano mu karere ka Nyarugenge impamvu mbashije kugeza kuri administration council ya Amur ndifuza gusaba kuba twakora presentation y'iyi project twifuza gusaba gukora presentation y'iyi project muri administration council ya Amur kugira ngo dusabe partnership na Amur kuko iyi project izagira abantu benshi akamaro twifuza yuko Amur ibasha kuba involved muri iyi project murakoze cyane Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arakoze cyane ngira ngo muri aka kanya hari umuvandimwe warugize itekerezo ngira ngo mbere yuko ubuyobozi butangira gusubiza ibi ngibi twatugize tubanzuka mu ijambo noneho tugomba ko tuza kukemera tukabona ubu abayobozi Saidi
murakoze nyakubahwa mufti w'u Rwanda igitekerezo cyanjye ni kimwe kandi kigufi mu munota umwe nge nkurikije inama nkurikije naho abantu batumiwe bavuye hatandukanye ndebye no kuri gahunda dufite uyu munsi nasabaga yuko niba bishoboka mu kibahiro cyanya kwa mufti w'u Rwanda yatwemerera inama yacu tukayongera amasaha abantu bakaza kugira umwanya wo gutanga ibitekerezo ku buryo burambuye naho biragaragara ko saa sita nkuko bihari bashobora kuza kutupipa kandi abantu benshi baje bafite ibitekerezo bafite n'inyota yo kuba batuma umuryango w'Isiraheli mu Rwanda munyemereye ibitekerezo byanjye naza kubikomerezaho nyuma ariko icyo ngicyo muje kucyemera murakoze ijambo riryanya kuba mufti wakoze muhuza w'ibiganiro mu byukuri igitekerezo cy'umuvandimwe Saidi ni cyiza kandi gifite ishingiro iyi ni intangiro ariko turifuza ko nyuma y'iki cyicaro noneho umwe muzagira uruhare rwo gutegura ibyicaro birambuye byuko twahana mbese ibitekerezo mu buryo bwagutse nuko nguko gahunda mu byukuri twari twatekereje ko yakorwamo n'amasaha yagenwe na yangaya ngira ngo ntimwirega murareba hangaha nyuma ya saa sita saa saba haraho hatangiye gahunda z'ubukwe ubu ngubu byabaye ngombwa ku muryango ukoresha imbaraga zawo kugira ngo bemere ko tunakorera umungumu ariko ku bwabo bumvaga ko nta kigomba gukorerwa umungumu kandi hari ubukwe turavuga ati ni ibikorwa byiza kingiki nta cyakiruta impuguke z'abamenyi b'abayisilamu ntabwo ashobora gukora ahantu hadasobanutse turabibumvisha batwikira ibintu byabo ndatekereza ariko ko mwatwemerera rwose amasaha twemeranyije nabo tukayarangirizaho tukiha gahunda yuko muzategura none icyicaro kirambuye tukaganira ku buryo bwagutse hongerweho nanone kubera ni muri rwa rwego turimo turakora mbese simvuge niba ari cyane cyangwa se ko wabyita kose ubu ngubu nanone nyuma y'isengesho salati dhuhur dufite gahunda yo guhura n'irindi tsinda nanone ya ngombwa mu buzima bw'abayisilamu ni itsinda ry'abantu bashesha akanguhe b'abasaza ntabwo dushaka gusiga iyo hataba rero iki kibazo cy'ubukwe ntabe n'ikibazo cyo guhura n'indi nama n'izindi nama dufite ejo mu by'ukuri ntacyo twari gusimbuza igitekerezo cyanyu murakoze ngo nyakuba mufite mubitwemereye mwakomeza mugasubiza nibazo byamaze kubazwa kugira ngo wenda niba hari n'abari bafite ibibazo bashobora gusubirizwamo niba ntibaze kubaza mu byukuri ndagira ngo nongere nshime cyane abavandimwe turi kumwe turi muri iyi nama ku bitekerezo byiza n'inama nziza batanze aba ni bake cyane n'abandi buri muntu afite byinshi ariko muri aka kanya kangana gatya kabone niyo twafata umunsi umwe ye nzi neza ko ibyo mufite mu mitima no mu mitwe ari byinshi cyane tudashobora kubikora mu kanya kangana gatya nkaba nizera rero ko mu by'ukuri yari intangiro ariko Imana izadushoboza guhura kenshi cyane ndetse ku bwanyu bwite mugahura kenshi cyane kugira ngo ibintu bitunganywe neza hanyuma hajyeho n'ingamba z'uburyo byagenda bijya mu bikorwa mu nzego zigiye zitandukanye nashimishwe neza cyane ibitekerezo byatanzwe n'abantu b'abagabo nyine ariko nibaje impamvu abayisilamu kazi bicaye hari inyuma okay ni byiza nibaza hese ni bya bindi by'abantu bamenyere ko abagore batavuga abagore nta bitekerezo kandi tuzi neza ko abantu bateraniye hano bose ari muguke ubwo inshallah dutegereje namwe ibitekerezo byanyu ndashimira rero ku bwa mbere umuvandimwe Rwaka uburyo yavugaga rwose nkatwe nk'abayobozi bashya b'umuryango wa Isilamu ntabwo byadufataga ku mutima cyane cyane ko ibyo yavugaga natwe bisanzwe biturya biriya bintu avuga ati nge nari naje mfite ibitekerezo ariko reka mbanze na nenge urumva avuga ku kibazo cya bourse mu by'ukuri
twasanze mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda ugati ntabwo byasobanutse neza rwose nange ndemeranya nawe ko ntabwo byasobanutse nta nubwo byagenze mu buryo tubona ko ariko byagombaga kugenda ariko nyemereye ko buryo umwana kiva mu nda ageze ku isi ntabwo abareba neza babisaba kanya kugira ngo abanze arebe n'ibintu aba ngombwa kanure ikintu kijye mu mwanya wacyo ndibuka ko tukigera mu muryango munsi wa mbere gusa niho twasanze mu buruse nka 23 12 za maîtrise n'izindi 10 z'ikicoro cya kaminuza mbwira abavandimwe ndabwira ni ibi bintu rero mwagombye guhindura imikorere mugatangariza abasore b'abayisilamu mugatangariza abayisilamu kugira ngo mu byukuri izi buruse wenda dutangire tubihisura urumva rero ni ibintu twasanze kandi abantu baramaze gufata ntuza zabo ariko ndumva na nyuma yaho barakomeje kuza nyuma y'amatangazo gutyo gutyo ariko si uburyo ngiye ku giti cyanjye nifuza ko ari bwo buryo byajya bikorwamo kuvuga ngo umuntu yaje turafasha ntabwo mbyemera ku giti cyanjye cyangwa se ari n'izo ngizo za ntuza nabyo niko byagenze buryo nko nihira igihe rero nimunyemerera iki cyicaro cyanyu mukagiha imbaraga tukabona mbese uburyo mukajya mukora mu nzego zitandukanye hakabaho mukazaduha mukanaduha waba nka president wa komisiyo y'uburezi uzajya ukorana namwe bugufi ndumva rwose byakorwa neza babandi bagomba kubihabwa akaba aribo babihabwa icyo kintu ni ikintu cyangombwa cyane kinambabaje no mu bintu numva ko bigomba gusobanuka ni uburyo bwa buruse uburyo wenda zatangwagamo n'uburyo twari dutangiye ariko ngize amahirwe mpuye namwe wa mugani nimwe muziranye nimwe muza barangije za kaminuza ntabwo twari tuziranye nziranye na wenda na benshi cyangwa se bake ariko bizaduha isura y'uburyo ibintu byasobanuka hanyuma na cya kindi umuvandimwe rwaka yavuze ni uguhuzagurika kwabayeho mu mikorere y'akazi k'idini n'imiryango ya kiislamu umu ntabwo ari muri education gusa mu bya buruse no muri dawa nuko nko mu bintu bya buruse umuntu akajya muri ama bakamuha buruse akajya muri BID nawe bakamwandika akaza kwashega hutu muri ADF nange nkamutera akantu gatoya ibintu ndabona ari ibintu bigomba guhinduka nakajagara kangaka niyo mpamvu twahamagaje inama y'abantu bakora mu miryango ya kiislamu hano kugira ngo akakajagari tukijyeho dushyireho inama ngishwa nama izagihura mu bihe bitandukanye kugira ngo amahirwe asaranganywe mu buryo butandukanye niba ari muri buruse munze guzuze mwabagabo none se niyo ugiye nko muri dawa umuntu araza agafata inkunga kwa shega hutu agafata inkunga kwa maktumu agafata inkunga kandi icyo agiye gukora ari kimwe mu nkunga zigenerwa abasilamu ukabona inka ziragiye zibagiye ubutare undabagiye ubutare ibintu ni ibintu nakajagari mbabwiza ukuri ko twifuza ku Imana izadufasha mu byukuri imikore yahinduka ntabwo ari mu rwego rw'uburezi gusa imibereho myiza y'abayisilamu mu rwego rw'ibwiriza butumwa ibintu by'akajagari byari birimo bikarangira rwaka nagushimye cyane Imana ikongera umugisha ariko mu by'ukuri urabona ko urubuga ariho twari tukirwinjiramo rwose ndabizeza nimuhagarara sawasawa mugakora ibyo mugomba gukora biriya bintu iriya sura nk'uko muyitekereza niko izagenda hanyuma yavuze ati umuco wa kiislamu ni ikintu gishimishije cyane yavugaga nkumva njye arimo arakanda nk'ahantu haba barako kabisa wa mugani ugasanga nk'abantu bize umuco wa kiislamu uri imyambarire y'abayisilamu kazi y'abakobwa b'abayisilamu kazi baba biga baba bararangije iri kugaragara ku idini kuri Imana ikongera umugisha rwose njye ndagushima Imana igutera inkunga ibintu bireba na wenda n'ibindi yavuze ku kibazo kireba n'ubuyobozi bwa kiislamu ku bibazo birebana n'umutungo ndatekereza Baitul Mal iriho no mu nshingano zayo no gukurikirana umutungo w'abayisilamu nanone nitubona perezida w'imari n'amajyambere mu rwego rw'umuryango agafatikanya na Baitul Mal ndumva icyo kintu rwose agomba kugikurikirana nta mpamvu yuko umuyobozi w'abayisilamu agenda wavuze uti umuntu akagenda wenda amwe akavuga atayangaya n'ayanyu babahaye ayangaya n'ayanjye izawadi apana ntabwo bishoboka cyane ko kuva naba umuyobozi na bagenzi banjye nta n'urugendo turajyamo rurebana n'umutungo nta n'ikintu kitwa ifaranga turahura nacyo ariko mu bintu niba hari ikintu
ntekereza ko kigomba kurwanywa kabisa abantu bivuye inyuma ikibazo cy'umuntu kumva ko umutungo we isamaruwe agomba kushyira mu mufuko we ibi bintu bigomba kurwanywa ntabwo ari byo ubwo mubitekereza natwe niko tubitekereza ndatekereza ko cyari cyarabuze ari ibi byicaro reka kubyo rwaka yavuze wenda mbe mpini yahangaha hanyuma hatwabonye undi muvandimwe rukara sali mu rwose mu giswero bavuga ngo numukereketu wariye numuntu wa dawa habati ngiye yombonye abantu bize bafite za risansi bafite za maîtrise ukabona umuntu agiye kurongora umugore akabyara mu mezi abiri nta shema bitanga kandi koko nta shema nta nagaciro rega turaba islam nkuko usanga abantu batukabashe ngo bashe bameze barya bameze barya burya namwe barabatuka ngo niwe bagombye kuimbonera mu baislam aba niwe bize aba ngabo niwe bafashe idini iyo wonye rero umuntu akora ibintu nkabiriya mu byukuri bitera gahinda nka rero ngira ngo nkoreshe n'uyu mwanya kurongora ni ikintu giciriritse mujye mworoshye ibintu abagabo urongore bitakugoye n'umukobwa arongorwe bitamugoye ariko izinzira abantu ebana munamfashije umuntu atwite simba nifuza no kujya mu kwibwe sinkubeshye kujya mu ndo nkizo nibigeragezo twerekeye abantu umuco w'idini kandi nitwe ba mbere twagombye kwereka umuco w'idini hanyuma yavuze n'ibindi by'isuku cisha hayo shabani imana imwongera umugisha mu byo yavuze ni ibintu byiza cyane nanjye wagira ngo nabagenzi banjye twari dutegereje inama ahubwo ngira ngo nsabe kubirebana n'intuza n'igena migambi ry'umuryango wagenderaho mu gihe runaka imyaka itanu cyangwa se mu gihe kirambye ndagira ngo nsabe inama yanyu mu by'ukuri ahubwo niba mubikora nonaha niba muhana gahunda ejo ntimuzaze tugahura ngo kujye muhuzagurika mudushyireho igena migambi cyane cyane mu nzego z'uburezi imibereho myiza y'abayisilamu ubuyobozi mbese byose igena migambi ritunganye ibya dawa byo ntimuzabikoreho hari komisiyo y'abashehe ndumva utashyiraho igena migambi mu bya dawa kurusha abanyiri dawa ubwabo muzakore ibigendana n'ubuzima rusange bw'umuryango w'abayisilamu tuzabihuza n'intuza n'iby'abashehe tube tubonye ikintu kimwe kigaragaza icyerekezo umuryango ushaka kugenderaho mu rwego rw'umuryango we icyo kintu rero ndakibasaba kabisa nimushaka muva aha ngaha mugikoze ni mubishobora niba bidashoboka wenda ku wa mbere cyangwa se ku wa kabiri muzatwohereze nk'abo muba mwemeranyije ubwo Yusufu akomeze nanone abe ku nsonga mu gukurikirana icyo kintu byibura ku wa kabiri tuzavuge tuti twabonye agatsinda gatoya ni kimwe nuko ngifatanye na wa wundi wavuze iby'amategeko kugira ngo sinze kugisubiza n'abandi basubiza ibindi nanone uriya wavuze icy'amategeko avuze ikintu kizima cyane abantu bose uhuranye ngo amategeko y'umuryango arapfuye muyakore amategeko y'umuryango arapfuye muyakore none tugize amahirwe duhuye namwe wa mugani harimo abanyamategeko harimo ndumva igihe hari ikingiki nanone Yusufu rwose ndamusaba nabo yazanye n'abandi baturi bugufi tugize gahunda haba no kuwa mbere tugahura tukareba ko bitangira gukora none abantu batubaza bati mbese amategeko ageze tukabwira tuti yaratangiye baduhaye gahunda ko bizarangira igikinike aho kwicara tuzabikora tuve muri nzabikora ahubwo dutangire tubikore guhera ku wa mbere byibura ngo byaba ari byiza kandi byanadushimisha hanyuma ku kibazo cya Murengezi Omari reka imanza mbese yavuze ibintu byinshi ati mwahuye n'ibibazo byinshi n'abakora iryo gena migambi bagomba kuba bazi naho bahereye ni byinshi koko ubwo biragaragara ko yasaba gati habanze habaho uburyo bwo kwiga ibibazo mu buryo bwimbitse ibibazo biri mu muryango w'Isilamu mu Rwanda bigaragare nabo byisharaho ngaho haba ari mu rwego rw'umutungo haba ari mu rwego rw'imanza haba ari mu rwego rw'amashuri yapfuye haba ari mu rwiki bijye hariya byandikwe hanyuma muheraho ngaho noneho mushyiraho igenamigambi rishobora gufasha umuryango w'abayisilamu ndumva ari igitekerezo cyiza kandi nacyo cyashyirwa mu bikorwa ubwo ngubwo nitujya inama n'itsinda muzatuzanira Yusufu ubwo ngubwo tuzicara nacyo gikorweho
Swedi ngira ngo cyozo cyo cy'amategeko nacyo gushimiye cyane kandi ndagira ngo cyihute pe hanyuma Habimana Hassani inzego z'umuryango zihutishwe ni ikintu kizima nanone nayo mpamvu twahuye hano hari za komisiyo nkuko musanzwe mubizi nkuko uburezi imibereho myiza imari n'amajyambere n'izindi komisiyo bibaye ngombwa zajyamo kugira ngo noneho abari rwo rubuga bamwe muri mwebwe mwajyamo mugatangira mugafasha umuryango abashehe ntibagera mu cyaro ikingi cy'abashehe se president wa majlisi shiyuho yavutse ejo no kuvuga ko twamugira icyizere ejo nyako wa president wa majlisi ibyo ari byo byose abashehe n'ubundi cyicaro cy'abashehe wari ugisanzwemo wadufasha ukabasubiza murakoze ahangaha nagira ngo nsubize uwavuze iki kibazo koko natwe kiratubabaje ngira ngo wenda ntashatse kugira ngo nsubize no nungane mbambungande ku bibazo bavuze mwibuke ko nge navuga ko ari revolution yabaye kandi murabizi uko umuryango wacu wari uteye murakuze mwigeze kuvuga ibirebana n'umuco nawo wari umaze kujya hasi cyane ibyo ngibyo byose ndumva ari byo abantu bababajwe n'iby'idini ryabo kuko intumwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti man lam yahtamu bi amri almuslimina falaysa minhum utazita ku bibazo by'abayisilamu ni ukuvuga ko azabatabarimo namwe rero natwe twize niba hari ibibazo bizahaje ubwisilamu ngira ngo niyo ya mbere abantu bafashe dushaka ko ibintu bihinduka ibyo ngibyo rero twebwe nk'abashehe ntago dushobora kuvuga ngo abashehe ntibakoze dawa ese abashehe ko bari igikoresho kandi igikoresho cyose ugomba kugikoresha uko wagihawe ariko hakaba n'uburyo ugikoreshamo ubwo buryo nibwo bwari bubuze ngira ngo ahangaha mwabivuze mu buryo bw'imiyoborere mu buryo bw'ubuyobozi n'iki byose ibyo nibyo bintu bigomba gufutuka abashehe rero mudutinde mutuvebe kugira ngo twatinze ariko kandi guhera byo ntago tuzahera nkaba mbizeza by'ukuri ko iki kibazo tugomba kugira ngo tugihagurukire tutajenjetse kuko tuzabazwa imbere y'Imana ubumenyi twahawe twabukoresheje iki abayisilamu twaragijwe n'iki twabagejejeho ndumva aho ngaho rwose mutagomba kugira ngo mugire impungenge majilisi ko babibabwiye yatangiye ejo umurongo urahari gahunda irahari ubushake kandi turabufite tuzakora tutikoresheje kandi buri kintu cyose mu gihe hazaba hari imani tutarangajwe imbere n'iby'isi tuzashobora kubigeraho ariko nge nka shekhe iby'isi ni nyibona nkayishyira ku mutima isilamu nkayishyira mu ntoki murumva namwe uko bizagenda ariko ndasaba nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ngo azadufashe ibyo ngibyo tuzabitsinde tugaragaze ubwisilamu mu Rwanda umwisilamu agende yemye utamubwira ngo assalamu alaikum akubika umutwe kugira ngo atagaragaza icyo arari cyo ngewe ahubwo ndishimye cyane kubabona nk'aha ngaha ubundi abantu babaga bize bavugaga ngo bize iby'ikizungu iby'iki byose bumvaga ari abantu ubwabo bitandukanije n'ubwisilamu niyo wamubwira ngo salamu alaikum akareba ku ruhande ati ni nikiriza bazavuga ko mpanye na zanjije izindi kubera iki kubera sosiyete yavagamo sosiyete bitiriraga ubujiji ariko ubu siko bikimeze abambijeje rero ko twebwe abashehe tuzakora kandi na nyakubaha mufti
tugomba kubashyigikira muri iyo nzira kuko dawa ni kimwe ni nazo mu ntego ngira ngo bigeze kubaza ngo icyerekezo ni iki ndumva kiri muri ibyo ngibyo icyo guteza ubwisilamu imbere tukumva tuti mu myaka 20 ubwisilamu buzaba bugeze abayisilamu bazaba bangana iki bazaba bariho ku buryo buye ibyo ngibyo rero ndumva reka ntizimba mu magambo byose tuzabitunganya ariko namwe mubigize mu ruhare wa assalamu alaykum warahmatullahi ikibazo cya Hassani hari ibyo yifuzagaho nanone inama reka bihe Sheikh Naibu Mufti nawe yongereho murakoze yakwa mufti w'u Rwanda mu byukuri ku kibazo cya Dr Hassani ku mahugurwa yavuze ibintu byo kwita ku bantu babarwayi abantu babaye noneho bari abantu bakora iyo mirimo aravuga ati nk'abayisilamu usanga barimo abantu bagemurira abarwayi bita ku barwayi aravuga ati ayo mahugurwa byari kuba byiza igihe azaba umuryango w'abayisilamu kabikurikirana hanyuma ukaba wagira abantu bajya gukorerwa ayo mahugurwa mu rwego rwo kwita ku bantu b'imbabare cyangwa se abarwayi mu byukuri navuga yuko dufite nirindi tsinda ryitwa DRT niba ntibeshye Dynamic Rescue Team naryo rikora ibintu birebana no kwita ku barwayi ku mbabare bese bakora imirimo y'ubutabazi nkumva yuko rero icyo kintu kije kikunganira abandi barwayi abandi basanzwe bajya kwita ku barwayi byafasha nkaba mushimira hamwe n'uwatubwiye uri ya projet ya Super Information ngira ngo niko yatubwiye yitwa wondi ukora muri RDB nkaba ngira ngo nsabe nabandi bayisilamu habeho kwibira umuryango wacu ibanga mu nzego mukoramo ukabona nk'umushinga wagirira abantu akamaro ukaza ukabwira ubuyobozi uti uyu mushinga ugamije iki abawugiramo akamaro namwe mbona wabafasha inzira zinyurwamo kugira ngo muwugeremo nizi kubera yuko twebwe nda hari ibyo tutamenya ariko iyo turi hariya uri nk'ijisho ry'umuryango w'abayisilamu ubwo rero tukaba tugira ngo dusabe n'abandi bari hano bakora mu nzego zitandukanye ikintu mwabona cyiza cyagirira akamaro abayisilamu mujye muza muturye urwara mutihariya wenda nta information mufite bimeze gutya nabashimira rero kandi mbasaba yuko mwazaza tukabikurikirana neza tukareba none uko twakwinjira muri iyo proje nyakuba mufite kandi kandi nagira ngo mvugeho gato kubirebana n'imanza muvandimwe wo Mariya yabajije izo manza bazibabwiye tuyishyuzwa miliyoni 120 zirenga muri izo manza ni imanza twasanze twazunguye nagari izo twatsinzwe muri iyi minsi ibiri cyangwa amezi abiri tumaze atari yashira ni imanza twasanze umuryango watsinzwe rimwe na rimwe ntihabeho kujurira ntihabeho no kurangiza urubanza urumva yuko iyo utajuriye ntundarangize n'urubanza urumva murabizi ko byitwa ibyo ngibyo ubwo rero ariko turi kugerageza ibishoboka yuko bya harimo nizakera cyane zo kubwa umuyobozi ngirango Sheikh Isa Gisesa izo manza nazo zari zigihari kandi umuryango watsinzwe zitarangijwe nizikurikiranwe mu mategeko ntizinarangizwe ngo irangize rubanza ryo ubwo rero izo manza zirahari ni ikibazo kiri imbere yacu turacyashakisha wenda mu nama tuzabonamo ariko twatangiye kubikurikirana hari abo turi kwifashisha niba ari zirangizwa tuzazirangize cyangwa niba hari amahirwe dufite yo guba twareba mu rwego rw'amategeko nayo akoreshwe ariko two kubireka gutyo biri pending nta gikorwa kuri ibyo bintu kukirebana na bourse wenda nako nagira ngo mvugeho gato mu byo kuri koko kunenga nibyo kandi turabyemera rwose twe turi abademokrate twagira ngo tubibabwire kandi tuzemera n'abatunenga hagamijwe gutunganya kuri bourse gusa zeje ubundi kuzirebana na bourse za Egypt hari 2012 za masters ni 10 zo ku rwego rwa bachelor's degree uburyo twabisanze twasanze ari bourse zirangije igihe kuko tukibonana n'umubonano twagize na ambasaderi wa Egypt batwiretse yuko iminsi yarangiye icyo twakoze na garuvuga ngo twarazijugunye hariho abantu bari basanzwe baradepoje hariya impapuro zabo twasanze ndabona hano abantu ku 2022 barimo mu twahamagaye rero twahereye kuba depoje na garuvuga ngo twagiye kuzijugunya mu muhanda baradepoje n'ubundi niba ari masters degree bwo vuga ngo badepoje impapuro zabo za zo muri bachelor's degree nizo twahereyeho rero tureba abafite amanota menshi kurusha abandi barabizi twabikoranye habicaye hano bamwe muri mwebwe hanyuma nibo twahaye hanyuma kuzirebana no muri Malaysia nabwo byaje muri ubwo buryo bitunguranye iminsi mikeya ariko rero ikizabisubiza twaragikoze nubwo izo ngizo tugitegereje ntabwo zajugunywe zahawe abari baradepoje tureba beza muri bo hanyuma noneho inzira twashyizeho gukemura ibyo bibazo burundu nuko twandikiye abayimamu regionali imamu wa Kigali ari hano imamu wa Cyangugu ari hano arabizi
twabasabye yuko abayisilamu bose n'abayisilamu kazi barangije kaminuza na za secondaire biyandikishe yewe twabahaye na formati ya formulaire bazuzuzaho amazina ishami yizemo n'igihe yarangirije na telefone abonekaho ni ya imamu umusigitabarizwaho kuko turashaka nanone kwanga abantu badasari hari umuntu wajeje umuntu atubwira ngo mwigeze kunyima buruse ngo mwambajije ibibazo ngo by'idini ngo inkingi z'ubuyisilamu ngo zinaniye ngo munyima buruse uwo ngo nta mwanya afite muri buruse z'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ibyo mu rwose munabimenye mu byo uzajya uzuzi uzabuzi ko ugomba kubuzi gusoma Qur'ani nibura suratul Fatiha n'izindi none se niba utazi suratul Fatiha wambwira ko uri umuyisilamu gute ngiye ntabwo bishoboka ibyo bintu rwose ibyo ngibyo mu byibagirwe nagira ngo rero urwo rutonde ruzakemura ibintu byinshi niyo mpamvu twashyizeho na telefone ya imamu umusigiti natubwira ngo umuntu simuzi ni wabo simpanzi nta mpamvu yo kuguha buruse nagira ngo rero rwose urwo rutonde ruzakemura ibibazo byinshi noneho nibizajya ziza nagusaba tuza kubwira abantu tuzaturiya mu rutonde duhamagara iyi ndi information nabaha hariho amafaranga mwajyaga mutanga yo kudepoza gusa impapuro ayo mafaranga twasanze hari abayatanga kandi bitaza proceedinga ngo bikomeze kwasanze yuko aveho badepose ku buntu tuzajya tuyabaka bamaze gukorerwa selection wenda bagiye kohererezwa impapuro zabo aho hasabwa buruse ubwo rero kudepoza ni ubuntu no kwiyandikisha ni ubuntu ariko binyuze kwa imamu regional nawe binyujije mu misigiti na marokarite murakoze kubirebana na projet ya super information twabivuze yuko inshallah umuvandimwe wayitugejejeho turamushimira ndetse na Dr. Hassani kuri iriya yatubwiye indi yo kwita ku mahugurwa twabasaba yuko bazaza ku kazi bishobotse wenda bakaza guha muri secretariat executive ama contact yabo kugira ngo bazabahamagare baganire bari kumwe kuri projet yo gusiramura rero gira ngo uko numvise ntago ari ikibazo yayibazaga ahubwo ni nkaho yatwunganira gatubwira indi amakuru rero kubashakaga amakuru projet yo gusiramura ntago yitwa gusiramura byonyine gusa murabona yuko ni projet twafashijwemo na Global Fund hanyuma ikaba izakora igikorwa cyo muri gahunda zo kurwanya sida ndetse n'ubukene rero kubirebana no kurwanya ubukene iyo izabirimo faze nyinshi faze zo kurwanya ubukene nizo zatangiye hariho abayisilamu bashyizwe muri iyo projet bayikurikirana noneho bahereye ku gice cyo kurwanya ubukene hariho amakoperative yashinzwe nayo yarasanzwe hariya ha ubushobozi ndetse bwo gutangiza imishinga iciriritse iyo faze rero yo kurwanya ubukene n'ibyo ngo biri gukora ibyo gusiramurwa bizaza muri faze ya nyuma hanyuma ikindi iyo projet wenda kuri information twabaha nuko irebera abayisilamu n'abatari abayisilamu ko ntagara abayisilamu gusa abayishinzwe gukora abayisilamu ubwo nyine bafite ukuntu babigenza kugira ngo n'abayisilamu bajyemo aho bagiye hose ariko ntagari projet y'abayisilamu nuko ari projet amuru yahawe nk'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ukora muri domaine social kugira ngo we nawo watanga umuganda mu gushyira mu bikorwa gahunda z'imibereho myiza ngira ngo ibibazo byari byabajijwe ni ibi ngibi imana hari ibindi se hashobora kwiyongeraho ibindi cyane cyane ku ruhande rw'abayisilamu kazi ariko ngira ngo ibisobanuro kubirebana n'uburyo bwa buruse murabyumvise ariko ngira ngo nanone haziyongeraho na kandi nkuko shekhe yavuze ati turababaza tukababaza inkingi z'uwisilamu tukababaza nko gusoma Qur'an isura nkeya iyo bikuna ni uva mu muhanda birumvikana rwose kabisa uko yavuze twese turabyemeranyaho nanjye hari uwigeze kuza mubajije gusoma alhamdu bimunaniye impapuro ndaca kabisa sinakubeshya naraziciye naravuze we nta nicyo wamarira idini aslan urumva ubwo rero ku ruhande rw'idini aho turahahagaze ndumva ikindi mukunoza uru rutonde ruva kwa bayimamu regionali buruse ntabwo zizajya zitangwa hashingiwe ngo urutonde numva hajyaho ka komisiyo gatoya kagizwe n'abantu b'impuguke nka bawusi n'abandi bameze nkawe hanyuma n'abashehe nka babiri bakajya bicara n'abariya abantu bakenewe akabanza agatsinda ibyo bamaje mu rwego rw'ikizungu agatsinda n'ibyo abajijwe mu rwego rw'idini bagakora urutonde bemeranyijeho barutugezaho akaba ariko twemeza tukaruha umugisha Imana iwongera umugisha ubwo ibibazo bikomeze inshaAllah